na section yugo. Eh ariko ya ya niyo rutayizamu kimuto ya uhenze hano waruhenze hano makipe yose yifuzaga. Aha nyuma usibye uyu nguyu ngira ngo ura mutugeranyize na Onana. Yes, Karenzi yaravuze ati umugeranyije na Onana bihagaze gute? Umugeranyije na Onana, Onana ni umukinnyi uri tekinike cyane. Uri tekinike kandi wihuta cyane ariko we namwita umukiwe hano babita abacyuhera umwirangiza we nta bya bindi byinshi byo kuvuga ngo arayi imbere y'izamu bari imbere y'izamu wayo kumubwira uja awunagamo we ukuja awunagamo kabisa afite sisitemu nk'iya Samuel tu niwe warabonye uburyo Samuel tu yakinaga ntabwo we yakinaga ibintu byinshi cyane ngira ngo biri urakoze cyane ukujya ukomeza tubera aho ngaho ndabizi ko ariko inaha mu Rwanda n'ubundi ufarareyo